Igice cya 12. Uwiteka yohereza Aburamu i Kanani. Uwiteka ategeka Aburamu ati: "Va mu gihugu cyanyu, usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzabe umugisha. Kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha." Aburamu aragenda nk'uko Uwiteka yamutegetse, Loti ajyana nawe. Ubwo yavaga i Harani, Aburamu yari amaze imyaka 75 avutse. Aburamu ajyana Sarayi umugore we na Loti umuhungu wabo n'ubutunzi bwose bari batunze n'abantu baronkeye i Harani. Avanwayo no kujya mu gihugu cy'i Kanani, Kanani ubwaho niho basohoye. Aburamu anyura muri icyo gihugu agera ahitwa i Shekemu, ahari igiti cyitwa umweroni cya More. Muri icyo gihe Umunyakanani yari muri icyo gihugu. Uwiteka abonekera Aburamu aramubwira ati: "Urubyaro rwawe nzaruha iki gihugu." Yubakira igicaniro Uwiteka wamubonekeye. Ava ajya ku musozi iruhande rw'iburasirazuba rw'i Beteli, abamba ihema rye. Beteli iruhande rw'iburengerazuba na Ayi iri iruhande rw'iburasirazuba. Yubakirayo Uwiteka igicaniro, yambaza izina ry'Uwiteka. Aburamu akomeza kugenda yerekeje i Negebu. Aburamu na Sarayi bajya muri Egiputa. Inzara itera muri icyo gihugu, Aburamu aramanuka ajya muri Egiputa asuhukirayo, kuko inzara yari nyinshi muri icyo gihugu. Ari bugufi bwo gusohora muri Egiputa, abwira Sarayi umugore we ati: "Dore nzi yuko uri umugore w'igikundiro. Nuko Abanyegiputa nibakubona bazavuga bati: 'Uyu ni umugore we,' maze banyice nawe bagukize. Ndakwinginze, uzajye ubabwira uti: 'Ndi mushiki we,' kugira ngo ngirirwe neza ku bwawe, ukirishe ubugingo bwanjye." Aburamu ageze muri Egiputa, Abanyegiputa bareba uko wa mugore ari mwiza cyane. Abatware ba Farawo baramureba baramumushimira. Wa mugore ajyanwa kwa Farawo. Agirira Aburamu neza ku bwa Sarayi, kandi yari afite intama n'inka n'indogobe z'ingabo, n'abagaragu n'abaja n'indogobe z'ingore n'ingamiya. Uwiteka ahanisha Farawo n'inzu y'ibyago bikomeye, amuhora Sarayi umugore wa Aburamu. Farawo ahamagaza Aburamu aramubwira ati: "Icyo wangiriye iki ni iki? Kutambwira yuko ari umugore wawe? Ni iki cyatumye umbwira ko ari mushiki wawe, nanjye nkamwenda nkamugira umugore wanjye? Nuko nguyu umugore wawe, mujyane wigendere." Farawo amuha abantu bo kumuherekeza, amuherekezanya n'umugore we n'ibyo yari afite byose.